kubijyanye n'urupfu rwa Vavadori Imbogo hari byinshi ngira ngo yagiye avugira kuri izimbuga nkoranyambaga kuri izi mikoro kuri izi kamera hari ibyo yambwiye bavangira ngo na mbere ku social media birahari ya yitabye imana asa nuwaraze kugera nubwo hari abavuze bati kumanywa yirirwa yirembesheje yinihishwa byagira ninjoro bashyiraho n'amasango saa sita z'ijoro ngo akajya kurya ngo akarya ngo akanaceza mu bitaro naba bazabwira bakagira icyo bamuvugaho yari yarabavuze n'uwo kuri liste yari ariho uwo musore baraba ikindi yari afite n'abana niyo makuru nayo nendaga kubaza abantu bavugaga yari afite n'abana bamenyekanye mu buryo bw'ibi byago nibwo geze neza ikarongi nta minota yahamaze yarahageze mu kuhagera abaganga igihe bakirimo bashaka icyo bakora umwuka uhita ushiramo n'abantu babyumve neza ni abantu b'abaturage batuye mu giturage pe ntazi gukoresha telefone ntibirasaba kuba hari abantu bamuba hafi uri bumuhamagare ngo mubwire ngo ibi birakenewe Don't Choice Live ndabashuje rero mwese mudukurikiranye nizere ko mumeze fresh nitwa Phil Peter nkaba ndi umunyamakuru wa The Choice Live wewe witwa Ndimba turi umunyamakuru harya ntago ndi umunyamakuru wa The Choice ariko njyewe mbangira ngo mbwire abantu karama we umunyamakuru Ndimba ndakwakiriye ibyo nkora abantu babyitiranya n'ubunyamakuru ariko nge sindi umunyamakuru ahubwo ibyo nkora mbangira ngo mbone ukuntu mbasha guhura na ba bantu banjye twemeranywa ugire n'ubutumwa natanga kuko nkeka ko ubutumwa n'ubundi nubwo bwaca mu itangazamakuru ariko buciye no kuri njye nanjye byakemera rero nkaba nabwira abantu ko imwe mu mpamvu nyamukuru nifuje kuganira na Ndimbati usibye kuba ari umustari ari umuntu w'amakuru ufite byinshi anasharinga muri society nk'inararibonye nuko ari umwe mu bantu bakubutse kwa Vavadori Imbogo by'umwihariko mu gikorwa cyo kumushyingura tukaba twakongera kwihanganisha inshuti n'abavandimwe nyuma y'urupfu rw'uyu mubyeyi ubungubu noneho turamwita umubyeyi kuko hari andi makuru yaje kuza yuko afite abana cyangwa se rw'uyu mukobwa witabye Imana tukaba twakwihanganisha abantu bose babajwe n'uru rupfu tukaba rero tugira ngo tunaganire nka Ndimbati wabashije kujya kumuherekeza bwa nyuma tugire byinshi twungura hari nasaga nyinshi zo zabivuzwemo twumve nawe icyo ubitekerezaho wenda nanjye ngishobora kugira icyo mbivugaho ni ikiganiro niyo mpamvu byitwa ikiganiro Ndimba urakoze cyane Peter ngira ngo nk'uko ubivuze koko njye ntago wenda ndibwirate kuba naragiye gushyingura Vava ubundi byakagombye kuba mu muco ni umuco ubundi dusanganywe cyane cyane umuntu uzi cyangwa uziranye n'uwe gutabara ni umuco nk'uko ubivuze ahubwo igitangaje ni uko hari ibindi birimo byabikurikiye ugasanga ari saga ugasanga ari abantu basa n'ababihanganiyemo ugasanga ari abari kubivuga ukundi mu by'ukuri ntabwo ari byo twakagombye kumenya ko gutabara kimwe ni umuco ibindi byaba nyuma ariko umuco wabaye ngira ngo njyewe nanaboneraho n'umwanya wo kwisegura ku muryango we wenda sinagize amahirwe yo guhura na Vava amaso ku maso mbere yuko harya ni wowe muntu utaramukoresheje ntago njyewe twigeze dukorana ikiganiro ariko wenda ngira ngo niyo tutanakorana ikiganiro wenda twashobora no guhurira mu bindi ariko sinagize amahirwe yo guhura nawe akiri muzima ariko ndi umwe mu bantu yashimishaga ibiganiro bye utuvideo twe twatambukaga kuri social media njyewe na ukuntu yari yitereye roho ye ukuntu yabwiraga abantu n'iki n'iki njyewe nk'umuntu noneho nakunda ikinyarwanda buriya hari ukuntu yavugaga ikinyarwanda kimbitse
bigatuma rero mukunda navuga ko vava yaranshimishaga iyo nza kugira amahirwe iyo kumuherekeza bwa nyuma byari bunshimishe birushijeho ariko ntekereza ko wenda hari nubundi buryo usibye no guherekeza umuntu bitewe n'ubuzima tubamo n'impamvu zitandukanye ngira ngo abamba hafi bo baranabizi maze iminsi nanjye ndwaye ntabasha no kujya ahantu kure ari n'igihe buriya uziko njye hari genza no mu kiganiro mvuye kwa muganga ariko akaba nta muntu wabimenya nigeze kubona ikiganiro nigeze kuba sinzi impamvu bitumye mbigarukaho ari umusore w'inshuti yanjye se muvuga izina ra ni Skype yego kubona ikiganiro cyeje wundi yakoze arimo kuvuga ngo ngo araho ngo wabateretsemo ngo bameze neza ngo babu na Filipita ngo barashyizemo akantu nakwibuka ukuntu icyo kiganiro nakijemo mvuye kwa muganga bro mvuye kwa muganga ndi kunywa imiti ariko abakubona ku ishusho y'inyuma babona ameze neza bakabona umeze neza babona ameze neza kandi hari amasaburi ya muganga aba yakwemereye uvuga uti yasina yarenza ku munsi n'iki ariko muri rusange twavuga tuti rest in peace vava ikindi umuntu akaba yanaheraho ku ibyo tuganira kugira ngo tunamenye n'amakuru yimbitse hari n'ibivugwa muri famiye ubundi wowe wamenye uburwayi bwa vava ryari ujya kumenya hari ryari byari bimeze gute n'ubwo wenda utakwibuka amatariki neza cyangwa n'umunsi ngo njye menye uburwayi bwa vava mu by'ukuri vava nk'umuntu wari usanzwe uzwi nk'uko yari hari ku ma social media bimwe bandi bavuga ngo kuri iyi mihanda ni umuntu wabashije kugera ahantu mu itangazamakuru mu banyamakuru baba abanyamakuru bigenga baba ku ma YouTube aba YouTube benshi baramukoresheje ni umuntu ufite ikintu asize yubatse muri social media cyane ko abantu benshi babashije kumugeraho abantu benshi babashije kuganira nawe ndetse byahaye nabandi batari muri social media kumumenya ndetse no kwegerana nabo yajyaga mu bukwe yatahaga ubukwe yajyaga mu bitaramo abantu bakomeje kumumenya ari naho igikundiro cye cyavuye mbimenya rero nabimenye bitangiye gusakara mu itangazamakuru itangazamakuru bamwe barimo bavuga bati ni ukubeshya ni puranka biriya twe turabizi bikomeza kugenda bikurikirana bikagaragara ko bamwe barimo bavuga bati umuntu nyamara ararembye abandi bakavuga bati arabeshya kugera nubwo hari abavuze bati ku manywa yirwa yirembesheje yinihishwa byagira ninjoro bashyiraho n'amasango saa sita z'ijoro ngo akajya kurya ngo akarya ngo akanaceza mu bitaro nkayoberwa rero umuntu uceza mu bitaro kandi yiriwe ari muzima akajya guceza saa sita ibyo byose nyine niho abantu benshi babimenyeye kugeza yitabye Imana yitabye Imana nabwo abantu nabwo bageze ubwo bavuga bati nabwo bati ntabwo ari byo ariko umuntu witabye Imana ntabwo abantu bakomeza kuvuga ngo si byo birashya bikagaragara ariko inkuru igisakara inkuru ikivugwa abantu ntabwo babyumvise abantu bagendaga bahamagarana babwirana bati koko vava dore imbogo yararwaye burya yapfuye se koko nge hari n'abantu b'i Burayi bamamagaye abane bati tubwire wowe inkuru turi kumva niyo cyangwa ni bya bindi byo ku mbuga nkoranyambaga zawe iwanyu ngo wampamagaye mbere nanjye nari ntarabyemera nari narabibona ndabireba ngerageza gushaka amakuru barambwira bati birarangiye byarangiye ubwo wowe wabyizeye ubibwiwe nande njye nabyizeye mbibwiwe n'umuntu umwe mu bari bamurwaje kuko nkimara kumenya ko arwaye nageragezaga njyewe nageragezaga kubaza amakuru njye nari mbizi ko arwaye njye nari mbizi nari naramaze kubimenya ko arwaye njyewe nari umuhamya wo kuba nemeza ko arwaye atari planka ya harya iwabo ni mu kahe karere neza ku bantu batahazi ngo iwabo ni mu karere ka Nyamasheke umurenge sinkwibuka neza ariko ni hafi aho hagati y'ahitwa mu Ityazo na mu na za Mururu
Mororo. Muhororo. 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 Kumuhororo. Aho hafi. Ibitaro yararwariyemo bya Kibogora. Yabanje kujya Kibogora ni hafi wabo nyine ariko harimo akagendo hanyuma byaje kunanirana nkuko ibitaro binanirwa bigatanga transfer biramwohereza mu rugo ageze mu rugo biranga ariko bamuhaye transfer aza ku Kibuye kuri hopital ariko ahageze geze neza ikarongi nta minota yahamaze yarahageze mu kuhagera abaganga igihe bakirimo bashaka icyo bakora ewa umwuka uhitushiramo ni inkuru ngira ngo yinca mugongo dukomeza no kwihanganisha abantu bose bakozweho n'urupfu rwa vava rero amaze kwitaba imana habayeho gahunda zo kujya kumuherekeza ngira ngo uri mu bantu bagiyeyo yego wasanze byifashe gute muri famiye yabo iwabo wasanze bimeze gute njyewe nagiye mu ijoro ryo twamushyinguye ejo ntihari kwa kabiri nagiye mu ijoro hari kuwa mbere twamushyinguye ari kuwa mbere twamushyinguye ari kuwa mbere nagiye mu ijoro ryo ku cyumweru navuye naha saa sita n'igice yego nibwo nagiye ndagenda ariko ngenda ndi umuntu utari bukomeze ngo ngi wabo ahubwo ndi butegerereze ku Kibuye ku bitaro kubera ko ariho umurambo wari uri muri morgue mvuga nti ndaza kumanukana noneho nabaje kubutora naragiye nageze Karongi nagezeyo saa cyenda n'igice hafi aho masaha cyenda saa cyenda n'igice ntegereza ko bucya hanyuma bukeye nagiye kwa muganga ngeze kwa muganga mu kubaza amakuru umurwaza we twaravuganaga niwe wari uhari ari kumwe n'undi muntu bari babiri mu by'ukuri nsanga ibintu byabacanze nari ndi kumwe n'abandi bantu abane sanga cyakora cyo barishima babona none abantu bashobora kuganira no ku kibazo mu byukuri byabacanze nta modoka wari kutwara wari kumumanukana mutwaye mu modoka telefone yayivanyeho ibyo biba ngombwa ko twirukanka yaho ndirukanka nshaka indi modoka imodokari mu minota mike mba ndayibonye imodokari yewe kubera ko twari dutunguye n'umuntu nyiri modoka dusanga no muntu wari wagiye wari waragiye mu misozi imodoka iri ivumbi ryinshi cyane bana ngombwa ko avuga ati reka mbanze njye mu kinamba nta kibazo dusanga hari indabyo bari bakoresheje urumva hari umwana w'umukobwa wari umurwaje ni wari uzi ibyo byose ariko byamucanze byamucanze yabuze wavugana ikindi iwabo naho mama we ni umuturage umuntu w'umuturage rwose n'abantu babyumve neza ni abantu b'abaturage batuye mu giturage pe ntazi gukoresha telefone ntibirasaba kuba hari abantu bamuba hafi uri bumuhamagare ngo mubwire ngo ibi birakenewe iki nta naho ari bubivane ariko tugeze aho twagerageje gufatanya nabo twa turi kumwe wenda mbere yuko tugera ku buryo mwabigenje umuntu yakwibaza ati mwasanze byabacanze kwa muganga murwaza we n'umuntu umwe bari kumwe ngira ngo ni biki byari byabacanze mu buryo burambuye ba ibintu byari byabacanze urumva mu byukuri urumva umuntu yaguye ku Kibuye agomba kumanuka akajya Nyamasheke ibyo byose kwari ukutangira kuri zero kwari gushaka ubufasha ariko ubufasha bumwe bwari bwanabonetse nashimira umuntu witwa Gerard Mbabazi Mbabazi Gerard urumva na n'uburyo bw'abantu bitanze bifashishije bumwe nibwo
bwabashije no gukavaringa ibyo bimwe na bimwe ibyo abantu bari baraho tutari gushobora kuko ntago twari kubishobora kuko byari byinshi ariko abantu nanashimira umuntu wese witanze n'umuntu wagize icyo atanga wagize umutima wo gutanga ibintu bikagenda neza cyane cyane ko na mbere njyewe ntaragerayo umukecuru yavuga ati ariko vava hari ibyo yambwiye hari ibyo yambwiye bavangira ngo na mbere ku ma social media birahari ya yitabye imana asa nuwaraze nuwatanze uhaga bati ngibundi nago ari ndagiye ariko muzankorera ibi muzabonahe mukiye muhansabira imbabazi ndetse nanjye mbasabye imbabazi ndetse yageze nubwo ibi mvuga ni ibintu nge nihagarariyeho ni ibintu nihagarariyeho ni ibintu ni nge wabikoze kugeza ubwo yaguze bed cover bed cover abwira nyina ati ngiye niyo muzanshingurana iyi muzayinyoronse yaguze couvrage yaguze couvrage arayigura ati muzayi kinguremo kinguremo none se couvrage umurambo ugeze aho twasezereye kwa musaza we kuko iwabo ntago byari gukunda bitewe nuko hameze bitewe no n'imibereho bari babayeho ntago byari gukunda kwa musaza we niyo twifashishije naho havunanye cyane ariko iyo kuvurori bamaze gusezera barambwiye bati hari akandi kantu uba wihanganye udufashe n'undi wadufashije hari kuvurori ye yaguze iri hano yatubwiye ngo ntisigare muzayi shinguremo barayizanye ikiri muri cya gishashi cyayo barayizana n'imisego ibiri ninjye wafunguye isanduka fatanya n'abari bayizanye tuyimurambura urumva ko burya niho bavuga ngo umuntu yagiye kugenda arabyumva urumva ko yari yarabaye nk'uwitegura ndetse arongera abwira nyina ati muramenye njyewe ntimuzanshyingure ku gasi niko ngo yamubwiye ati muzanjyane mu irimbi bashyinguyemo umuntu ngo wari titirere w'ibitaro by'iwabo ati muzagene mu nshyira iruhande rwe kandi iyo urebye usanga ari ibintu bimeze nk'ubuhanuzi uwo muntu nawe nibwo yari agipfa koko uko yakabivuzaho twamushyinguye ni iruhande rw'uwo muntu barakurikiranye wagira ngo ni ibintu byari bimurimo yaravuze ati muzanyegereze titireri ntimuzanjyane kuko hari ahantu dushyingura twakoze urugendo rurerure rungana nk'iminota ingahe mbo ni nk'ahantu ahantu moto ica abiri urebye ni nk'isaha hagati y'isaha n'iminota nka 40 ni ukuvuga moto kujyayo ica 2500 ayi nka data wa twese ni kure urumva rero aho niho twamushyinguye urumva ibintu byose yari yabaye nk'ubivuga cyane ko yari yarongeye abwira n'abantu bose ati shobora kutagaruka i Kigali nintagaruka i Kigali bizagende gutya ako ka video narakabonye ati muzabansabira imbabazi abwawe mva ko naba narabakoshereje none se uburwayi bwe ubwo berahita bituma nibaza nsubiye inyuma ku burwayi bwamaze iminsi mu burwayi rwe ntago bwamaze iminsi uretse ko wenda abavuga bavugaga ko yari amaze ubusanzwe ngo yararwaraga igifu upfu rwe ntabwo nge se nabihamye n'abaganga ntago muzi amakuru ntago muzi icyo batangaje ariko gupfa nyine ni ugupfa umuntu arapfa gupfa ni ugupfa icyo aricyo cyose cyakwica uba upfuye icyakwica cyaba igifu cyaba agisida cyaba ikindi icyo aricyo cyose ni ugupfa nyine wagendagenda se nawe ibyo ari byose nubwo utari umunyamakuru wumva ibyo abantu bavuga mu bihe byo gushyingura havugirwa byinshi wumva abantu ntacyo banuganduga ngo bamwe inkuru yari ihariyo inkuru yari ihari abantu bakubitaga agatoki kandi bati baramuhitanye bati imana izabahane bati ukoze ibi imana imurebye bati baramuroze
ati waramwishe ati wamujijije ko yari matera imbere ibintu nk'ibyo ibyo byaravuzwe biravugwa nyine wasangaga ari yo nkuru abahagaze hariya bavuga baturupfu ntabwo rwaba ntirusobanutse ndetse bamwe bakaba bati abamuroze ngo barabazi bati ariko Imana izabaha nabo n'abaturage biwabo kuko bavuga ko ntabwo yarogewe Kigali bavuga ko yarogewe iwabo yagiye cyo se ndimba hari ibintu wenda twavuga tuti iryo shyari riraho ngaho n'iki n'iki bakavuga yuko bamuhora gutera imbere gusa kumva na mama we nta tikoraga epfo na ruguru ntaki cyangwa ntago bari bakibasha kumubona nkuko bamubonaga babaranye nabo bita buriya rero ishyari ni ikintu kinini ishyari ni ikintu kinini ishyari ashobora kurigirirwa nabi wabahavuka kuri ubwo buryo bwo kubatera imbere ishyari ashobora kurigirirwa nabo birirwana ashobora kurigirirwa nabo babana umunsi ku munsi abo bakorana ishyari rero ntiwamenya ngo ishyari riza gute buriya umunyeshyari njye njya mbwira abantu ko umunyeshyari hari n'igihe ababazwa n'ibyago wagize noneho niyo wagize ibyago ubundi umunyeshyari agira ishyari ararikomeza iyo abantu barimo baguha pole bakaguha pole kubera ibibazo wagize hari igihe avuga ati dore kandi afite abantu bamwitayeho barimo bamuha pole akagira ishyari ku buryo umutima we ugera ukamubwira uti niba ari njye byari byabaye aho kugira ngo bimubeho aba afite abantu bamwitayeho ishyari rero ntiwabona uko risobanura ishyari rigira uburyo bwinshi kandi ishyari nyine riri muri twe ridutuyemo ni hatari niba warabajije amakuru se yari afite nk'abavandimwe bangahe bo ntago nabikurikiranye ariko hari mukuru we hari na musaza we numvaga bavuga umusaza ubanza ariwo kwa se wabo bo ikindi yari afite n'abana niyo makuru nayo nendaga kubaza abantu bavugaga yarafite n'abana bamenyekanye mu buryo bw'ibi byago nibwo bagiye ahagaragara nibwo byabashije kujya ahagaragara ubundi uzi ko yari umuntu nyine uri aho muri social media bavuga iby'abana ukabona ntibavuga n'umusore bakundana ukumva aranavuga ati reka reka ati ubwo yanyegera ati ehe ati hagize untera inda ati ibyo byose rero ni uburyo yari yarahisemo kubaho ariko si ko hari umusore nabonaga bavuga ngo ni umukunzi we kuko yari umukunzi we mbo ntago mbisi ntago nabihamye uramuzi se wowe uwo bitaga Dr. M n'ejo hari undi wabonetse turimo dushyingura wahawe ijambo yari ari mu bantu b'imena nabo ngo yavuze naba bazabwira bakagira icyo bamuvugaho yari yarabavuze n'ubu kuri lisite yari ariho uwo musore baraba amazina ye nawe yaraje aravuga ati uyu muntu rwose dufitanye amabanga abantu bose bavuga ngo bamukundaga baramukunze njyewe ni njye muntu twakundanye bwa mbere ngo ni umuproducer sinzi niwe wagiye amukorera n'indirimbo ze akorera i Kigali cyangwa ubwo niyo ngiyo akorera inaha yakoreraga ngo ku Ruyenzi ku ngo yari imutse ubanza ari ku Gisozi byose yarabisobanuye ndashaka kuzamushaka tukagirana ikiganiro kimbitse tukagirana ikiganiro abana bangana gute se abana bava ni bakuru umwe afite imyaka icumi undi wanza afite nk'umunani cyangwa yanjye twataramye ni babiri papa wabo ntabwo yigeze agaragara aho mu itabaro ntawe nabonye nta n'uwigeze amukomozaho oya ntawamukomojeho nawe ntabwo yagaragaye ntiyigaragaje rupfuwe cyane ko nta nubwo aribyo byari bikenewe nta nubwo aribyo byari bikenewe ikintu cya mbere ko ari ukumuherekeza agashyingurwa mu cyubahiro
mu mutuzo mu mahoro akagenda karuhukira mu mahoro icyo kintu cy'ambere cyari gikenewe mumara kumushyingura rero abo bana bimeze gute sinzi ne warabashije kubaganiriza cyangwa uganiriza na mama wa papa akubwira ko babayeho gute urakoze cyane kumbaza icyo kibazo ngira ngo nanavuge nanavuge ku bintu bimwe na bimwe abantu bari hanze aha barimo kugenda bavuga ari abashinyagura ari abavuga ibyo bishakiye ntabwo bikwiriye ntabwo bikwiriye gute urebye umuryango wa vava umuryango we ntabwo wishoboye nuko umuntu avuga ukuri abandi bakabibyaza ku bintu ntabwo wishoboye pe ntabwo wishoboye urebye ahantu yara nyina tuye byonyine uharebye wavuga uti ntabwo ari vava wa wundi twabonaga ariko hari ibyo yari yaratangiye gukora yaramenesheje utuntu tw'uducanga barabumye n'udutafari kugira ngo barebe ko wenda hari icyo yakora wawe wabonaga ko ibikorwa nyine byari bitangiye ibikorwa byari bitangiye n'abantu rero ntabwo bishoboye ntabwo bishoboye ubwo ngubwo wenda akaba ariyo mpamvu twasaba n'abantu badukurikirana kuba hari icyo baba bafite abanyuzwe n'ibiganiro bye abanyuzwe n'ibihangano bye n'abafite umutima wa kimurushaho kuba ari nabwo bwa mbere umwumvishe sinzi nawe nk'iyawe wabashije kujya gutabara niba ari nk'umuntu uhari bavuga bati ubufasha bwamugeraho niba ari nimero imeze gute abo bana nabo bakabasha gukura bakabasha kwiga nahoze natekereje ikintu kuko uru rupfu rwangiye kumpa ikindi kigwa njye mbwira abantu ko duhora ku ishuri duhora ku ishuri kandi buriya mugenzi wawe azakubera ishuri pita ubu nzakubera ishuri kubera uko meze kubera ibyo mpura nabyo kubera uko mbayeho hanyuma nanjye uzambera ishuri kuri ubwo buryo hanyuma twuzuzanye bitubere ishuri kandi ishuri twiga tudateganya kumva ko tuzarirangiza ko buri muntu arangiza ishuri ari uko atakiri mu mubiri ubuvava iyaba ari hano akaba yumva ibituvuga akaba agize hari icyo nawe yakavuze hari ubundi buzima hari irindi shuri yaba yize icyo nahoze ntekereza rero nagitekereje mu buryo bwagutse mu buryo bwanjye bwagutse hari abantu ubu na n'ubu turacyakoresha izina rye pita tutirengagije ni uburyo bwo kugira ngo tuvuge ibyabaye ariko turanacuruza ni ubucuruzi abanyamakuru bagiyeho bose aho ari gusohoka kuri social media baracuruza bariya abantu baracuruza wenda ntago twabacira urubanza ntago twabacira bose ari cyo bagambiriye harimo n'ababikora bavuga bati ni akazi kacu ko gutanga amakuru ariko wenda bikarangira bijemo n'izo nyungu naringiye kukigeraho nayo ni amakuru ayo makuru afite inyungu afite icyo yakwigisha kuko hari abantu benshi bakundaga vavana rungu batarumva iby'urupfu rwe batarabisobanukirwa bakeneye no kumenya se biragenda bite njye rero nari natekereje ikintu kandi uri bukinshyikiremo uri bunshyigikire turagendana ndetse tukora ikintu kinini njye wageze hariya ahantu nkareba vava nkareba uwo muryango asize wari umutezeho amizero yego ni ibintu byumvikana kuko warumukije uko wabinsobanuriye uko ababyeyi be bameze umuntu nka vava wamamaye watangiye kugira abadiyasipora bamukunda watangiye kugira atya akaba yavuga ati abana banjye bararaga hasi cyangwa umukecuru noneho nguza akamatera batangiye kuryama neza yaba agiye kubavana muri ibyo byose aribwo agitangira akaba aragiye natekereje ikintu kinini kivuga ngo impamvu nari mbivuze muri ubwo buryo wenda bwo kuvuga ngo abakoze ibiganiro abacuruzi wumva ko yacuruje biri ku mitima yacu niba uzi ko hari icyo wabonye ku bw'izina rya vava niba uzi ko hari icyo wabonye ku bw'izina rya vava dore imbogo wavuze uti njye ntabwo tugiye tugira amahirwe yo guhura ngo dukorane ikiganiro ariko yakoze ibiganiro byinshi muri iki gihugu cyane rwose yakoze ku macano menshi yamaye n'ibyishimo kandi yatanze n'ibyishimo
ntabwo rero bikwiriye guhagararira aha umuntu wacu umunyarwanda nkuriye birakwiriye ko atakwiriye kugenda nkuko ngero natekereje ikintu ndavuga ngo nge ngiye gushyiraho niba nabyita nka groupe ya WhatsApp twese duhuriyemo nawe uzibonamo n'ubishaka nzagushyiramo ningushyiramo ukabona ntukwiriye kubamo uzavamo oya ahubwo nzongeramo abandi nanjye mbona bagakwiye kuba bari mu ndabikora abantu babyumve bivugiye hano imbere yawe ndashaka kubikora wa muntu we waba umunyamakuru waba uwo kuri social media izi duhuriyeho ndashaka kugira ngo turebe turebe bwa bumuntu dutekereze bwa bumuntu abo bana ba kandi ndashaka ko ne abo bana basigiranye n'umukecuru bazabaho gute bazabaho mu buhe buzima kandi twokubakorera ikintu kigiye kuba nonaha muri ibi bihe by'akababaro ngo birangire noneho tugire tubakore ikintu kirambye icyo kintu kizababere fondasiyo kizababere sikariye babasha gukandagiraho bagakomeza bakazamuka bakazagira icyo nabo bigezaho njyewe ndashaka kubikora mwabantu mwe ndabivuze ndaza kubashyira muri iyo groupe iyo groupe niwibonamo ugasanga ukwiriye kuyibamo urayivamo ari kuyivemo wagezemo ndaza gufatanya n'abandi nawe urumva ko unyemereye ko nange ibyo nshoboye nari cyane cyane aba YouTube mukongeramo abantu cyane cyane aba YouTube bafite cyane cyane abantu bakundaga vava ndetse n'abazadusaba kuyijyamo yego nange nibyo nanavuga n'abantu badukurikira n'abazadusaba n'abantu hafi yanyandikira kambwira ati nange mukire muri iyo groupe yo gufasha mu muryango wa vava wasigaye kuko bose yanyandikira nge ndifuza ko tubishoboye tubikoze tukagira umutima wa kimuntu twabanza tukavana nyina wa vava kwari aho hantari aho hantari nk'umuntu wahabonye twarangiza tugatekereza kubana asize bari bamutezeho bavuga bati mama noneho mama hari ukuntu ameze ibyo rero bizagira no ku muryango wose n'abandi bamukomokaho n'abandi bari hafi rero mbabwira ngo mwabantu mwe uri bwibone muri iyo groupe nta tegeko rihari ryo kuyibamo urayivamo ariko nubona nagushyizemo uwo mfitiye nimero ndashaka n'abandi namwe mwongeremo abandi abasigara nubwo basigara ari batanu nzi neza ko tuzakora aho imbaraga zacu zizagarukira hazaba ari aho ngaho ariko icyo kintu two gutekereza ngo ibintu birangire ndetse nanasaba ngo ubundi twari dukwiriye gukora nka timu yego abantu duhuririye imihanda Peter tuba dukwiriye gukora nka timu uyu munsi ni nge ejo ni wowe cyane dufite ibintu byinshi biduhuza ibyo ni ibintu byinshi uyu munsi ni nge ejo ni wowe ejo bundi nuri bishobora no kutaza bisa n'ibyanjye cyangwa bisa n'ibyawe nawe ariko hari icyawe ugera mu gasanga ukeneye abantu niba ibi bintu turimo hari icyo bitwinjiriza niba ibi bintu turimo ari ibintu dukwiriye gukora tukabona ko ari ibintu bifite aho bivana abantu bikabageza kubera iki tutagomba kubiha agaciro kuki tutabiha agaciro dushyire hamwe dufashanye tuzarongora cyane kandi urongoye tekereza urongoye abantu bakaza atari ukugushungera bazanye amakamera cyangwa unashyiraho na kondisiyo uti nta kamera nshaka ahubwo ukavuga uti umuntu ahubwo tuzaza adafite kamera azaba amemukiye wumva rwose hari icyo bimumariye naze yifatire kuki tutakubona bwa bukwe mwansabye wa mugani mubibona bwa bukwe bahora bagusaba abantu bakabubona kabisa ikibazo nanone ikindi kintu gitera aba bantu gutuma batabufata umuntu araza akabufata nkaho yakwishimiye ko wanabukoze agatangira kukujora ngo ngo ariko iriya shati yari iriho imirongo itareshya akongera ngo washatse noneho ni muntu ki akongera ati ibi n'ibi ariko hari n'ibintu abantu bakora ukaba wasabwa kubibonamo icyiza ndimba cyane nshobora kuba ndi umuntu mubi pe ariko wanshatsemo icyiza ntiwakibura ikindi nagira ngo tunagire ntabwo aba bantu bose
aba duhuriye kuri imihanda ntago abantu bose ari babi cyangwa ntago dufite n'imyumvire imeze kimwe erega ningo ntiyari izi kufata ku gakano ahubwo yarabyigishijwe icyo kintu rero reka tuse ndumva nshaka ko ari ikintu twakakwiriye kubaka bundi bushya twagakwiriye no kugira kuvanamo cyane cyane ko buriya nko kuri YouTube abantu barimo bahahira kuri YouTube cyane barimo barazana n'ibintu bidakwiriye barimo barazana ibintu pe umuntu aragiye cyagahimba inkuru akayishyiraho abandi akaza akajya hagasesengura inkuru akayishyiraho kugera ubwo iyo amaze kuyisesengura yitaye hanze amakomenti aza nawe amutera ipfunwe akamutera ipfunwe ariko akavuga ati nacoroje nacyo ariko ipfunwe akarisigarana ejo akongera ejo bundi akongera rero ntabwo dukwiriye kubaka abantu kuri ayo mapfunwe yabo ahubwo dukwiriye kubaka abantu bafite icyo bazageza ku bantu b'ejo imbere yacu ubwo twebwe turimo turatangira tuvuge ko ari ikintu turimo gutangira ariko dutangira ikintu kizakura kikaba kinini ikintu kitazagarukira mu matiku ikintu kitazagarukira no mu bukene ngo abantu bahorane ubukene kandi abantu benshi bamaze kumera neza kubera social media abantu benshi niba rero umeze neza reba aho hantu uri kuvana wikomeza kuhatoba wikomeza kuhatoba ndetse utobera n'abandi ni ibintu byumvikana cyane ni amagambo meza rwose y'ubwenge buriya abantu bashyize hamwe bagera kuri byinshi cyane bagera kuri byinshi ngira ngo His Excellency uri nkunda kuvuga bimwe mu byagarukaho agira amagambo menshi y'ubwenge akavuga ati ushaka kugera kure ugomba kujyana n'abandi yes ugomba kujyana n'abandi rero gufatanya ni ikintu gikomeye cyane ari nacyo twifuza no gukorera uyu muryango mbere na mbere n'abandi nabo bazakenera amaboko yacu mu bindi tukabashyigikira kandi aho kugira ngo tubonemo ko dushobora guhangana ahubwo tukabonamo ikintu cyo kuba twafatanya wenda hari akantu nagenda ntakubajije hari inkuru ya sirikiriye yavugaga ngo Vava ashobora kuba yaratwite iyo nkuru wigeze yumva yaravuzwe byaravuzwe ariko ntaho bihuriye kuko utwite ntapfa nago gutwita bitera urupfu kandi gutwita ni ibisanzwe ntabwo gutwita rero ari byo byamwica cyane cyane ko n'abaganga abaganga bagiye bamuhaye ama transfer n'uburyo yagendaga yivuza yaba ari ugutwita ari inda bari kumugira inama y'umugore wasamye y'umugore ufite inda kandi iyo nda ntabwo yamwica gutwita ntabwo ari ikintu n'abantu bakuririraho none se gutwita nibyo byamwishe cyangwa yishwe n'urupfu nyine ubwo wenda bari ukugira ngo abantu banasobanukirwe aba ari ibihuha byinshi byinshi nk'umuntu wabashije kugera mu bantu rero wumvishe byinshi ntabwo nagenda nk'ikintu nk'icyo ntakikubajije ubwo ngubwo muri rusange rero ndumva ari ibyo twavuga ku bijyanye n'urupfu rwa Vava Dorimbogo hari byinshi ngira ngo yagiye avugira kuri izi mbuga nkoranyambaga kuri izi mikoro kuri izi kamera bizasigara byagiye bishimisha benshi ndibuka hagiye hakora utuntu umuntu akakubaza ati se ni iki kikuri mu mutwe ugasanga bashushanyije utwo tuntu ati dore imbogo dore imvubu dore ugasanga ibyo bintu byarahitinze cyane kandi abantu byabahaye ibyishimo byarabashimishije iriya nayo yari inganzo rero bwari ubuhanga bwe hari abantu bafite amajwi agororotse hari abantu bafite amasura y'ibitangaza hari abantu bafite amafaranga menshi bakoze indirimbo zanze kumenyekana yego zanze gukundwa ukabona araririmba rwose nka marayika ariko byaranze Vava rero hari ikintu yari afite kidasanzwe cyatumaga ibyo bintu abikora bikagera kure kandi tukabikurikira bikadushimisha niyo mpamvu twagakwiye kwitura umuryango we sinzi niba uri buze kunyemerera ugaha nka nimero yawe wenda cyangwa indi nimero abantu bashaka kuba bajya muri iyo groupe bashobora kwandikaho noneho kugira ngo tube twari uburyo buri wese ashyira imbaraga ze muri icyo gikorwa ubundi ntabwo
bo nimero ndayivuga yanjye ko ninge yavuze igitekerezo ndetse wenda abantu ntibakunda no gutanga nimero ariko nimero yanjye impamvu ngiye kuyitanga ntago ngiye kuyitanga mu buryo bwo kugira ngo abantu wenda bazatandukire ngiye kuyitanga ku gikorwa cyo kugira ngo tufatanyirize hamwe turebe icyo twakorera umuryango wabo ngira ngo nuko bizagenda wenda ni na groupe ni mara kuba wamaze kujyamo abantu kandi bashobora kwicara bakaganira abo bantu bakavuga bati dushireho contact zande uwo mumama umuntu runaka nitanze ngo ntabwo nyitanze ngo batangire bashyire ngo abantu bayohereza amafaranga oya ahubwo umuntu ushaka kujya muri iyo groupe ntabwo nyitanze ngo abantu bayohereza amafaranga ahubwo nyitanze kugira ngo tubashe gufatanya nitumara kwiyubaka tumaze kuhura tumaze kwihuza tumaze guhuza ubumwe tuvuge ngo tugiye gukora iki tunashaka uburyo iyo nkunga yaboneka niki zakora ni naho izanyura Ya. Ni minani ibiri. Yego. 0788 ubwo. 77. Umunani umunani. Kabiri kabiri. Yes. Aho yiruka isubiramo rimwe. Ni 0788. Umunani umunani. Karindwi karindwi. Umunani umunani. Kabiri kabiri. Yes. Twamushimira rero cyane Ndimbati ahandi ariko wari umeze neza nawe. Ndashima Imana ndashima Imana namahoro namahoro pe Ndimbati abantu barayireba mbaho Ndimbati abantu barahagera kibyihisha inyuma abantu barahagera nyirabayazana abantu baraza bagafata umwihariko abantu barahagera ariko ayo mazina Ndimbati nuko ayo mazina wagiye yakura he Sira twigisha Peter. Nge nka nyirabayazana mba numva ari nk'umuntu wakoreye mikosa bakamubaza bati byagenze gute. Isi twigisha kwita amazina. Isi. Nibura shaka kunsaza twari mu nkuru. Isi. Twigisha. Kwita amazina. Yes. Uti nyirabayazana mba numva ari nk'umuntu wabigendeyemo kabisa. Oya nka nyirabayazana. Nyirabayazana nyine ibifite ahituruka kugira ngo cya kintu kize ukirye wishimye nuko ushobora kuba wakoreye amafaranga yawe ukaba wahembwe neza ukavuga utireka njye kwiyakira kwa Ndimbati Ndimbati rero akavuga ati iki kintu uyu muntu ariye yishimye reka nkite izina ryacyo ni nyirabayazana kuko afite aho yavuye afite n'uburyo yatekereje no kugira ngo azi hari n'uza kurya rero akaza kurya wenda afite ubundi buryo abayeho cyangwa se nacyo hakaba hari ikiriwa cyitwa ikibyihisha inyuma kibyihisha inyuma ariko uziko buriya nyirabayazana inashatse yasobanura kimwe n'ikibyihisha inyuma none ngiye nyumva nyirabayazana ubwo ndaza kuganisha aho hantu nyumva nyirabayazana nahise nikiramo ko hari nk'umuntu wayiriye akagenda hakagira ibintu runaka bimubaho bishobora kuba bishimishije cyangwa binababaje wenda urugero akabirya yagera mu rugo ntarye agashwana n'umugore noneho akamubwira ati rero mada rero ngiye kukwereka nyirabayazana ntabwo ari muri ubwo buryo ngiye ngira uburyo bwanjye ntekerezamo ibintu mbigiye wabitekereje kandi mbitekereje abantu barabikunda suko si ibiryo bidasanzwe ni ibiryo bisanzwe ushobora kubona n'ahandi ariko biryoha kubera ko ari nge wabiteguye bikuryohera kubera ko waje ushaka kureba ibyo biryo kandi ukabirya bikakunyura niyo mpamvu rero ayo mazina yagiye abaho n'ibindi njye icyo mvumbuye nkita izina icyo mvumbuye nkita izina Ni sawa cyane ubwo ngubwo rero twashishikariza abantu no kujya bagusura hari ya Norvège kwandi eh nanababwira na nibagiwe muri yangira mu boss rero ngira mu boss witwa Maisor Maisor uniwe untunze nanje agashahara karaza ku kwezi hanyuma tugira imirasire y'izuba tukagira ibyuma bishyushya amazi nge bita otatanka bijya hejuru y'inzu tukagira ama radio tukagira ama televiziyo ya rutura tukagira amapasi tukagira ama mashini yogosha ubwanwa
tukagira ibintu byose bigendanye na n'urumuri n'amatara tukagira amatara meza ya sekirite ushyira ku rupangu yiyatsa yes igihe umwijimuje noneho umwihariko wanyu iyo hatambutse ikintu kidasanzwe utambutse urumuri ruriyongera imera nko urabona umuntu iyo atwaye imodoka acana amatara magufi agacana n'amaremare yes iyo hanyuze ikintu rero ayo matara acana amaremare yaba amaze gutambuka agacana magufi ubwo bwengera yafite niko amatara abantu rero batugane muri Mayisoro ibindi bisobanuro wahamagara kuri 2 3 4 5 yes noneho kwandimbatiro by'umwihariko ushobora kugira kwandimbati ibyo twavuze wabihasanga ikindi kitari gihari byo mpora mbivuga ko nta kintu ushobora kwagera ngo ubure farumasi irahari bisheri irahari supermarket irahari rikasto irahari chambure zirahari akabari karahari ikintu rero cyahaburaga numvaga mfite ishaka ryo gushakisha ni dry cleaner ubu nayo yarahageze ubu ngubu ushobora kugera kwa Ndimbati umwenda wanduye mu minota 20 Peter baba ushyize ku cyangwa wumye ukongera ukambara ugakomeza urugendo wow ndumva ari sawa cyane ubwo rero twashishikariza abantu kuhagana ni hariya Norvège rwose mu gasantere neza neza ugeze Norvège ukavuga ngo kwandimba ati ntabwo kanya nubwo uri mu mujyi uwo abazo ari wese umotari yakuzana ufite imodoka ukagera Norvège ukagera kuryanyuma ukagera Nyamirambo bakubwira bati komeza gutya washaho gaca kuri ruriba hasi kugita kenyoni kwandimba ati kahagere undukarya kuri icyo kibyihisha inyuma cyangwa kuri nyirabayazana kumva ukuntu Yesu agira neza ubuzima ni bugufi uyu munsi ariye tuburimo ejo tuzaba tutaburimo ni byiza ko umunsi ubayeho rero uba wumva koko wari ukwiye kubaho uri worth it ndumva ari ibyo rero twasorezaho Ndimbati wakoze cyane nayo wakoze cyane dushimira n'abantu bari badukurikiranye tubabwira ko ahantu heza twari twicaye ari kuri atelier dive ni navuga ko ari restaurant nziza cyane iri ku rwego rwo hejuru ya classe rwose abantu bashobora kujya basohokeramo haba n'ibirori byinshi bitandukanye ushaka kwicara ukaganira n'umusheri wawe famille inshuti zawe byose birashoboka abantu bashaka gukora ama after party y'ubukwe ari occasions nyinshi ama anniversaire ushaka ibintu biri top notch atire divinda habarangiye ikorera hano na Kicukiro ku muhanda uva Rwanda werekeza Sonatube aho bazi nko mu Kagera Motors nanu heza cyane ubwo ngubwo namwe mushatse mwahasura Ndimbati urakoze cyane bagushimiye cyane tuzasubira badukurikire badukurikire kuri Ndimba TV yes ibiganiro byanjye niho bazabisanga bagende bakore subscribe kuri Ndimba TV yes. No kuri The Choice Live nakagaruka byose birashoboka yes The Choice Live.